Ngo njye nari ndi Garuka hano wakishuka. Nziza isorori yonyine. Urashize noneho. Nawe urimo urankurura umbaze. Ariko utambeshye, iyo voka niyo tugiye gukoresha twiba umuntu? Iyi ngiyi niyo turakoresha nyine. Turayikoresha gute se? Iyi ngiyi ntuyirebe gutya ugire ngo ni voka. Eh. Iki ngiki ni igisasu giturika, igisasu nucléaire automatique. Voka ngo ni igisasu? Ni igisasu iki ngiki giturika. Yewe, bimarire ibi bintu mbimazemo igihe. Reka tugende nkwereke ukuntu ikora. Sawa. Iyi voka, iyi ngiyi turamwiba ibintu byose dushaka. Ha, iyi voka ntabwo ndi kuyizera. N'ejo ugiyeyo wamwiba. Iyi n'ejo ugiye wamwiba uyifite. Njyewe nakubwiye ati iyi ngiyi ni mine, grenade, bombe atomique, byose bivangavanze, ukavangavangamo n'ubundi bumara bwo ku cyogajuru. Ibi byose bivangiye muri iyi voka. Ntabwo ndi kuyizera pe. Ntabwo uri kuyizera. Tujye kugenda. Njyewe ariko ari njye nawe, ninde wabikoze? Narebe tugende. Ushi tugenda bi. Oya, jya imbere. Tugenda. Ah. Njyewe ibintu nabikoze, reka kugenda ushidikanya, ngwino hano. Iyo voka nawe nizeye. Ngwino, gumaho, gumaho, gumaho. Icyo ngicyo Ni igisasu, ni igisasu. Ceceka. Urarira cyane. Birangira. Urarira urapfa, urahumeka cyane urapfa. Birangira. Utabaza urapfa. Birangira. Kunyeganyega. Urangira wicecekere. Wicecekere, icyo ni igisasu tugushyizeho. Kiraguturikana. Twakubujije kuvuga, turakomeza kuvuga. Dore kigeze kuri 15 kibara, kandi kirabara 30, kirabara 30. Ubu nta kintu, nta nubwo yatabaza, nta nubwo yatabaza sha. Urashize noneho. Uraturika. Si twakubujije kuvuga? Hasigaye kabiri, uraturika. Oya, oya. Ceceka ariko utakimaramo umuriro ugasanga kigutukiye. Nakubwiye ngo uraturika, uraturika wowe, ehe. Mumara igisasu mubitware. Oya. Igisasu turagaruka kucyuka. Oya, mubijyanye. Uraturika. Igisasu kiraturikana. Buri bintu byanjye barabitwara. Urashize. Ese uru nguru ukuruzwa n'iki? Igisasu kiranturikana n'abana. Ikihe gisasu? Hejuru ku rutugu. Iyi voka se? Ngo voka umara yose narize yari voka. Uzi ko nawe nta byawe, ibyo kurira kwawe ntabwo bindeba. Ahubwo byagenze gute kugira ngo ujye gushyira voka mu bitugu? We ntabwo ubizi wa mugabo. Mu kanya haje ibisambo, biraza binshyira iyi voka ngo ni igisasu, inzu biracucuye, biyisize yera ngo de. Kibaba we, utambwiraga imyenda yanjye yose bayibye. Bawe, ibintu mbonye aho ngubu, menya n'imbeba bazimaze mbonye, baba we. Nta n'ikintu na kimwe ubonyemo? Agasorori kamwe konyine niko gasigaye. Ikirego uragitanga. Ibintu byanyu bose babimaze, n'imbeba hasigayemo agasorori konyine. Urashize noneho. N'imbeba bazitwaye. Oya, ngenda ngiye, ngenda. Hakurazi hari ikintu nibutse, hari agasorori ko nabonye kariyo. Ugiye gusubirayo? Ntabwo muzi ka Urashize gasorori. noneho. Reka n'ubundi, reka twamushyizeho igisasu, n'ubu ngubu aracyunamirira azi ngo ni igisasu. Ariko usanze hari umuntu babana? Nta muntu babana, ari kurasa, si umuzi, si umusore, nta muntu babana. Kandi aka ari agasorori nako tarakina nose mu rugo turira, turacyarira ku mbehe. Akiratwara ahubwo byose byose bitwara. Ndagusanga mu rugo. Urashize noneho. Ndagusanga mu rugo, kandi nsubireyo ndanga. Dore iki cya kijura. Dore ngiki ngiki. Iki ngiki. Ngiki. Urashize noneho. Mwe muratunga abagabo, njye ikintu muri kumbaza sinzi ngo ni igiki, mumfashe munzizi. Ntabwo ari wowe wibye imyenda yawe. Iriya myenda. Ntabwo ari wowe wibye imyenda yawe. Urayizana. Urayizana ntuyizana? Zana. Aha hantu nta Urayizana ntuyizana? nta nubwo mazi aha hantu. Urayizana ntuyizana? Fata tukereke igikwiye. Mundeka mwa bantu. Tukureke tubarusha. Nuko mwa bagabo, njye nari ndi kwitega. Kano wakijura. Nziza isorori yonyine. Isorori yonyine.